iyo mbonye rero umuntu ufite impano nk'uyu biranshimisha cyane banumva ibintu byose nabimukorera. Ku munota wa nyuma tubwiye ko uwakoze indirimbo ducurangiye indirimbo yawe imwe n'abantu bamenye yuko utaririmba indirimbo z'abandi ahubwo ari indirimbo yawe, hanyuma ari nayo dusorezaho ubundi tunashimira abantu tuba twabanye kuva ikiganiro kigitangira kugeza ubu ngubu, ariko ducurangira indirimbo yawe wananditse mbanze numve n'imyandikire yawe. Mbanze mvuge ni kweri ndi kumwe n'umuhanzi si ndi kumwe n'umucuranzi. Hari ukuntu umuntu aba ari umucuranzi da. Nyumva muraza kuyisanga kuri channel yitwa Vuningoma David TV, yitwa mu mujyi yongeye kubacurangira. Yitwa mu mujyi. Mu mujyi. Yego. Ndikanze. Kandi turi Kigali n'ubu turacyari mu mujyi. Turimo. Mwana wa mama uvuye mu cyaro, nizere kujuza ikikuzanye ino. Hariho byinshi ugiye kwibonera, bigushitura utazi iyo bijya. Wowe uzitonda ubanze gushishoza, utazibuka ibitereko wamaze gusesa sesa. Aha turi harashashagirana, nukuri rwose hateye amabengeza. Uzamenye ko abahubatse bose atari ko bavukiye ino. Nzashimishwa no kukubona nawe uri mu bigufitiye inyungu. Kandi uzitonda ubanze gushishoza, utazibuka ibitereko wamaze gusesa sesa. Nkunze cyane wari urimo ugira inama umuntu uvuye mu cyaro ugeze i Kigali umubwira nyamara aha hantu uzitonde utazibuka gutereka ibitereko wamaze gusesa. Harimo ikinyarwanda kiremereye. Ngayo nguko bamwita Vuningoma, no mutipe cyane David. Ku mu ruhande rw'ibumoso yambaye imyenda y'imituku, yambaye nabyita nk'amabubu, no mutipe cyane aza tubwira amateka, yatubwiye ko style yiwe no mutipe cyane, uramubona cyane na dread zigera mu gituza ni Chanete igera kunda na gitari. No mutipe ukunda kwisekera, no munyamahoro, arangwa no kuba yiturije, avuga makeya. No mutipe uturanga nkuko mwabibonye, afite indirimbo zirega nk'ibihumbi 2 mu mutwe, kuko indirimbo twagiye tumusaba, twagiye tumucalenjinga tukumva indirimbo arezi kandi akayiririmba neza, akanayiririmba ibitera byose. Nashyiremo kuvuga ngo basara mukasakasa karasi. Iburyo bwacu turi kumwe no bita Pastor Gashende, nawe numwe mu bantu actinga byonyine, akorana na nani n'amakomedi,